guys kanarongera mu ikaze wajya kubona abantu benshi bagendera mu ibasi cyangwa kumuka koko kavuga ngo n'abanyabutare cyangwa n'abanyakibungo ariko binajya mubwiye ko nawe wabyikorera kandi ukoresha telefone yawe niba uri mushya ndagusabye banza kandi subscribe like ndetse na comment kugira ngo tujye tubana noneho dutangire step by step. Ubusanzwe ushaka gukora ino video ikintu cy'ambere ubanza kwitsaho ni ugufata video uragenda ugafata video kwifata video cyangwa ukagufata video uri muri cya kintu ushaka kuza kugaragara uriho nk'agataro ibase cyangwa ikindi kintu basa kujya mukora byibura ahantu hari nka karazi y'ubururu kuko birafashe cyane kuri iyo kora remove background birafashe none maze kwifata uragenda ukifata video bitewe nibyo ushaka gukora abona nka none ateraga amafaranga nsa nkaho nicaye ku gataro kugira nakoresheje amapine ariko nawe wabasha gukoresha ibase urutaro rwawe rufite ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye none iyo maze gukora ino video urabanza ukavuga ati se ngiye gutembera cyangwa video yanjye cyangwa mufundi gukora ndaba ndi hehe noneho icyo ukora uragenda ukayifata no kuvuga ngo yamaze gufata video ahantu ushaka gutembera ushaka kuba ushaka gutembera muri video muri kigali ugashaka ka video ariko ukataze kugwa copyright cyo kugenda ukavuga ati reka mfata ka video muri karitsiye ahantu nashobora gutembera muri yagiye nicaye ku gataro uri kumva ko none za video zacu zibaye ebyiri noneho tugiye kukwereka ko ushobora kubihuza kamera gutya ariko guys none urabona ko none za video zacu twamaze kuzifata turaza kuri CapCut mu gutya wibona muri telefone yawe muze kandi like subscribe. Wicaye muri cya kintu ushaka kugurukiramo swimike whatsapp and lay subscribe see the comment in kuza urebe yakuze ufashe uri kuje urabona ngewe reka murishe wikandeho namara kwikanda uzazikata wenda nyine ifashe n'ibyo ari kwifata ndi ahantu ushaka gutembera twahisemo gutembera umujyi wa Kigali turangiza tuze tukande hano gukurikira hano ya video yacu amaze kugera muri CapCut reka tuyipurinte turebe WhatsApp and like subscribe ndetse na comment ushaka gutangaza urabona ko nayo ufite twifatanyije n'ahangaha nk'uko mwese tugiye gukora ubwo numara kuzizitangiza kuzifatanya uzazikana n'ahantu ubanze uzisevinge ndetse kujya kubona ko tugiye ngo video zigaragara neza arazikoze ko tuzigirije no kwijana nyizo gasubira inyuma kwaza hano handitse save tegereza video yawe ikajya kuri telefoni kuzira ijana ku ijana noneho iyo umaze kwishyura ijana ku ijana urazi ugakanda kuri kano kantu ubona no hejuru aka noneho nubwo ugahita usubira ugahita ugera hano ugahita uza ukongera ugakanda hano new project kazi guhitamo ya video tumaze guteranya ugahe hano ku mwanya wa mbere ugakanda add ukarinda agati kirodinga ndetse ukanda like subscribe ndetse na comment ugategereza ikabanza kuzura ijana ku ijana
ubwo ni ukuvuga ngo iyo imaze kuzura ihita yizana hano muri setting cyangwa muri CapCut, noneho icyo uzi ukora uraza ugakanona ndetse overlay aha, hano ukaza ukakanda gutya, ukandaho nanone warangiza ukaza ugahitamo ya video nanone ukayisubizamo, ukanda add. Urabona ko za video zacu zibaye ebyiri muri video imwe. None icyo uzakora, uzaza kuri video ya mbere, ya kabiri uyifateho utyajeho kano kantu nk'uko ubibona, uze igende. None tugera ahantu twatangiriye kandi twashaka gutembera, tukande gutya gutya kandiho ituzukananitse sprite kugira ngo tugakureho makonda street kandano street yanonetse street urahabona we uragasibye ku gace ubona ko nuyereka tripling ubona ko nandi kuza agace tubona ko twagakunda cyangwa gukata ka video kambereza no kuri aka kambere twabanjijeho uze urebe nk'ahantu watangiriye upepera ubona twatangiriye hano turaza ko dukande gutya speed yatuze tugende izi naho ahantu ya video yacu hera urahabona biringanire neza tukande naho ikandeho desprit zikano kwa gati tuze tugakande tugasibi twande treat agace tubona ko twagakuyeho rero utangiza turaza no kuri video turaza hano tuyikande nanone tubanye tushaka none se remove bg aha urahabona nako akantu zikonana na zo turimo hanyuza utegereze gato kano kugeza kabaye icyatsi kibisi ubwo ni kamara kuba icyatsi kibisi nireka turebe ukuntu noneho ya video yacu yagenze ko tuyipurenge nk'urugero turebe urabona ko ya video yacu twatangiye kuguruka mu mujyi tugenda dupepera guys musaba kwanda subscribe like ndetse no comment kugira ngo tukitubona mu biganiro byacu bya buri munsi ubwira ko ubugeze ikiganiro Idi Amin aho nyine mbategurira ibintu byinshi bigiye bitandukanye byagufasha mu buzima bwa buri munsi niba nawe hari icyo wifuza kugira ngo tuzagusobanurire ubutaha kanda subscribe like ndetse na comment ubona ko ushobora kuza ukasa nk'uyongera ikegera imbere urabona ko twigiye imbere ho gatoya guys musaba kwanda subscribe like ndetse na comment noneho iyo irangiye icyo ukora uraza kwimaze gukora ya video yawe musanzwe na none nsa 2020 piyo katuntu twose ukatwuzuza gutya kugira ngo ya video yawe ize kuza imeze neza none warangiza kutwuza twose ugahita ukanakora ku ruhande ko kudownloadinga kutegeza ya video yawe ikozura ijana ku ijana kugira ngo ijye kuri telefone yawe guys nyangwe ko kugeza ikiganiro Idi Amin utatuzagana tunzwe tunzwe yabona ko amazi kujana kujana yubirangiye urazuka kanari na Johannes Dan nyuno ya video yawe ibigiye kuri telefone zongera duhura ubutsa muri video y'ubutsa bigishwa kwaca mu rukuta tutyo tutandukanye niba uri mushya please kandi subscribe kuri YouTube thank you.